Ikoze neza iratinze twashyizemo ibya ubufunzo hasi twasabye kubera ko amazi Murenge Akagari Umudugudu Na foto izi sangayo Na foto izi sangayo Kunywa amazi meza sate yabawe nibiri yatudare amwaciye mu nicyombo Nibateri ndwara se Urabona dusana bahari barahagaraga Ubundi nko ku munsi mwikorera isuku kangahe Ni kabiri ariko nubundi kubera kukaraba amazi mabi uzamenya ko nayo ngoze gamwo Wose wamenya ko tuvuye mu gifunze. Mbese murifuza cyane kwimuka namwe. Kwimuka ngo tuvanga. Udufite ubuzima bubi. Bari amazi tuni. Urarwaza umwana kugira ngo uzajye ari ahantu nzangwa kwivurira. Birakugoye ariko rero bari yabimutse icyo baturusha. Bararwara. Agahita afata umwana gatajyana kwa muganga. Hari ya nyine bimutse hari amavuriro. Bana yange ni heza ibaze kuba umubyeyi afatwa. Ninda bagahita bamujyana. Akababyariye kwa muganga ariko twebwe. Bafata umuntu bamujyana hano ku cyambu. Mu gihe bakirwana n'ingashyi umubyeyi rawe bamuzanye barwana n'urufunzo akababyariye aho mu gifunzo. Ubabyariye kwa muganga ni bake cyane rwose. Mu batuye hano. Abyarira hariya mu rufunzo. Abo bana bakabaho. Aho nyine bitewe n'ubuzima ababyeyi babo bamenyereye babavutsemo. Ariko hari abantu b'ubuzima baba babafasha. Abanyabuzima turabafite. Kugira umunyabuzima guherekeza. Umunyabuzima araguherekeza. Ubu icyifuzo cyanyu gikuru ni iki? Icyifuzo cyacu ni uko natwe twajya ahabona.
Rega ubu turi mu bwigunge. Turi mu bwigunge pe. Ahabona uvuga ubwo ni. Ahabona uvuga ni. Hari abatima habandi bari bagenzi bacu. Urabona ubuzima bafite. Birababaje se kuba mwebwe mwarasa. Birababaje kuba tukiri hano natwe tutarasanga abandi. Yano wanja no wambwira ngo genda ubu ngubu yambyaye. Ugahita ugenda nta byuko uvuga ngo uritegura. Nitegura iki? Ntacyo naba nitegura aho kuko ndeba ubuzima. Ariko rero bakatwimura bakagira gute? Azaturekera agashanga kacu. Wenda ibyo by'umwabisaba ariko mubereho bwe. Ariko badukuye aha ngaha. Bazaduha igishanga cyacu. Ubundi rwose nta kibazo. Badukuye aha ngaha ariko bakaturekera igishanga cyacu. Noneho imibereho yabirengeje. Uzi ko umuntu ashobora kujya gushesha bitewe n'imvubu za hariya mu mazi. Ukarara hakurya ukajya gucumbika. Nibirimba ndarara bitewe n'imvubu ziri muri hariya mazi mu rufunzo. None se ubungubu waza kunyambutsa nijoro yitegeza izo mvubu ni nkana. Zisohoka ari nijoro gusa se? Noneho nahazira cyahagera se kera hari umugabo twasanze natwe. N'umwe wajya kumva mu rufunzo rurahumye. Yihumye se mujya hehe? Mujya mu? Ntago zikuka. Ntago zijya ziza hejuru? Ubwo nk'hariya nyagisenyi hariya mwambutse n'icyoma. Hari igihe ruza nyine. Hari igihe umara ugasanga ruraharya. Mukabigenza mutubwo. Usubira inyuma ukajya gucumbika. Yararyana se? Imvubu. Ntawe yaciye akaguru. Mukesha, niwe? Nta wundi uri agaca se? Oya. Twagize ubwoba. Nari naraje kubasura kera icyo gihe mukesha ikikamuca. Ikimara kumuca. Ubu se iyo murebye bariya bimutse mubona hari icyo babarushije? Barazima mbuheruka nyiri muri Gisagara. Ni nawe ufite umugabo? Ufite umugabo ubu? Umugabo wanjye yarimutse yimukaye n'undi mugore. Ubwo se mwamusigaye mute nta mugabo mwamufite? None nawe nta mugabo afite se? Ani ndunga yigira yewe nawe yibereye mu bagore nk'uko kose. Ariko ngo wari umuco n'ubundi n'ahangaha umugabo yirongorera uwo ashaka. Kubera nyine bwa bwigunge bwabo. Umugabo arongora uwo ashaka iyo bananiranywe agasubira mu mbari kwa nyina. Ese ubundi abagore sibo benshi kuri iki kirwa? Ni nabo benshi. Ubwo umugabo uri agomba kugira abagore batatu. Nawe ntiyababana. N'umugabo impamvu ashaka abagore benshi no kuba atarasezeranye. Abakubwira ati n'ubundi nawe ntibasezeranye. Ubusa nta basezeranye bafite abandi bagore. Umwe ku ijana. U Rwanda ntabwo umuzi. Ntawuzi? Uha musaza. Perezida w'u Rwanda ntawuzi. Aho bagendeye nyine ubona ko ahantu aho ha. Habaye habi bitewe nuko tugiye urabona ko tusa naho twabuze abantu nyine b'abaturanyi urabona ko aha hantu tubona ari habi bitewe n'abaturage bakeya ubundi mbere twari duturanye nyine turi benshi twagera ku gasantere ugasanga ko hari abantu uri kuragera hirya ku gasantere ugasanga harakonje ukabona nta bantu bahaba aho bagenda ubona ko naho nyine hahindutse habaye hari abantu bake tukumva ndetse no ku bwacu ariko batwimurira rimwe kugira ngo ngiye kujonjoramo abandi bakadutwarira rimwe twese. Ubuzima bwashaje nabwo buducanga rwose guhinga aho tuhahinga kuko inkuka yarakamye n'ibigaragara ibishyimbo tugiye kubyeza ariko ikibazo cy'amazi nacyo kiratugoye muri sharita. Abandi nyine babajyanye habona bamaze no kuhamenyera ariko ku bwanjye nanjye mba numva banjyana. Imbogamizi muhura nazo ni iz'amazi gusa se cyangwa uburwayi? Urareba mbere nkiza warambwiye hagati y'umugore yatwise kwambuka nijoro akajya kubyara iriya hakurya agera mu nzira agahita abyariramo undi kwivuza, ubundi nk'ibibazo muri rusange mubona ni ibihe? Ibibazo rero muri rusange hari amazi mabi nabikubwiye, hari ukwivuza nabwo amavuriro yacu abakure. Nk'urugero gena agiye kubyara umwana wa kabiri mubyara ngeze ari nk'aho ndeba kwa muganga hariya bitewe no kwambuka n'amaguru mbyara ari nk'aho ndeba ku kigo nderabuzima.
ibyo byose ni imbogamizi kuko aba atuye ahabona bo yo bafashwe n'inda baruhuka mu minota mike baba bageze kwa muganga twebwe no kuvuga ngo uyu yiriho bamwe bakunda kuba babyara hano mu kagari batagiye kwa muganga bamwe bakabyara ha mu muhanda barimo barambuka zo zose ni imbogamizi z'ubuzima bwacu buba butari kugenda neza hari n'abavukira mu cyombo nabwo benda guteza zo zose ni imbogamizi tugenda tubona nk'abaturage batuye muri aka kagari ubu ni nk'abana bangahe bavuka muri izo mbogamizi ni benshi cyane hari nk'abo mwibuka suko ntabwo nabasha kumenya amazina yabo ariko nahera nk'uko uwo wanjye wavutse ngeze munsi y'umudugudu wa Nzangwa abandi hari abavukira aho mu muhanda hari abavukira mu ngo bitewe n'uko babona batari bubashe kugera ku kigo nderabuzima nk'uko ahandi babangukira kugera ku kigo nderabuzima ako kanya ni benshi rero imbogamizi tugenda duhura nazo z'imibereho mibi muri aka kagari ni nyinshi cyane ubwanjye rero nkanjye nkaba numva rwose ari nk'ibishoboka batujyana abandi bari kuko n'ubundi niho hahandi hacu ntabwo tuhakunda ngo tuzahane abandi bagiye natwe tuzagenda ariko rero ubundi nta kibazo dutwaye pe hari abavugaga ngo mwasigaranye irungu ry'ikiza ko turya tukaryama ko twifitiye umutekano Kagame wacu ko tumufite ko nanjye ndi umukecuru ntacyo bintwaye ariko ugiye mu nzu nziza nanone byagufasha mu nzu nziza se nkanywa ayo mazi meza yo kuvoma kakanambu ubonye hariya none baze niba uri umukecuru unywa ikinamba ngo se ugiye ukabona utuzi twiza ntibyagushimisha yego byanshimisha ariko rero ubundi umusazi wacu rwose sinawutse byagiyeho mubyariye imbyaro zingahe musaziyeho nabo mbyaye bafite abana badafite abuzukuru ubwo se urumva nawe uvuga nabi oya ubu wahatuye kuva ryari na bakanda kugikuta ariko nabo bagizwe ni isharita eh bagaruka guhinga ubu yaba taza guhinga isharita nditangira mituweli ndi umukecuru uko se umuntu utanga mituweli ndi umukecuru ku umusozi wa sharita urumva nawe ushinje iki mbwira dore guriya zigitifu ugenda umubaze uti butaye imbere ndadatayitangira mituweli arabikubwira pe ntaga n'umusozi gutanga mituweli uko se urumva ikintu mba yari iki nawe se ugatangira abana abana bangahe ubwo batatu nanjye wa kane ukayishyurira 12 ubwo se ubu yakuye mu buhinzi mu buhinzi none se bamwe aravuga ngo nti ngo amasambu ni matoya abandi ati indwara ubu se ko babimura babahangana nayo basize aha icyo ni ikibazo cyo ntasubiza mbwira ariko amasambu dufite ahangaha kubera ko tujya no mu gishanga ni igishanga urabona igishanga kiradutunze pe utatanga mituweli bwaba ari ubugwari bwe urumva ubu tugamije gusarura ibishyimbo dusarure ibigori ejo bundi dusarure umwumbati ubwo se icyatuma natanga mituweli ni igiki ubwo iyo umaze kuyeza uyijyana hakurya iriya ku isoko kuri za batiri baraza bakayiguriraho bakayijyanira none se icyatuma ntatanga mituweli ni igiki yewe murakoze ashirira mu kise muyakoresha nabi cyangwa cyangwa se ukanayazunguza kubona igihe kuko urabona nk'ino aha ngaha ese nawe wayakoresha sigira icyo akwica n'aha nta muntu wari utunze mu nawe ni utugare
Ubu ufite abana bangahe? Abana bane. Donke nk'utuntu mukora tubasha kwinjiriza udufaranga duke wenda nta utuntu dukora se ntato keka nk'abacuruza utubari nta kindi kintu nabahakorera keretse abacuruza utubari na ubundi cyambere ni uguhinga turahinga ubundi nahangaha rero urebye hari igihe kihaba cy'amafaranga nk'ubu ngubu muri aya mezi kubera nta hantu tuba turi bubona akazi muri aya mezi rwose twe hari ubukene n'umuntu yagira utwo acuruza nta mafaranga ariwo nta mafaranga ari kubona ubundi amafaranga dukunda kuyabona guhera mu kwezi kwa gatandatu kugeza mu kwezi kwa munani ubundi mu kwezi kwa cyenda nta mafaranga bari ubu tuzongera kubona amafaranga mu kwezi kwa cumi rwose pe hano nta terambere rihari ntabwo wacuruza ngo ubone inyungu ubone iterambere iwawe ntabwo bishoboka Sorry. Gasubiremo ako kantu. Nta muntu wimutse ugisa natwe. Abimutse basa. Baracyeye bitewe n'amazi meza y'amazi mabi bamaze kwibagirwa. Barakaraba bagacyo baranabyibushye. Neza urabareba ukabona yuko nta kibazo. Ukabona hari itandukaniro namwe mwasigaye. Birahari te. Ubona nawe wimutse se wagira uwo mucyo nawe ugira ubera yuko naba ngeze ahabona inywa nayo mazi meza ahezi inzoka tumwariga nta mazi tunywa ni inzoka ni inzoka niwambuka uze kusa n'ureba gutya urabona inzoka ibintu bifite imitwe minini n'utundi kirya umuntu akimeye Ubwo urya ya muntu yanywa amazi koko nkari. Ese mubanza kuyateka ubundi? Yateka se nk'itwaza. Ntabwo twabona. Reka nazo twabona. Nakada atunywera. Neza, muntu se yajya kubekenga ngo atetse. Ni ukuri tuyanyweraho pe. Uziti icyifuzo namwe. Ushobora nko kubona wenda nk'ubuhumbi ijana. Iyo ahantu habona urabuzunguza. Ariko inahangaha naha nakigenda nyine nani hasi wacuruza iki ni urwo rwagwa wacuruza icyo ni uko akazarinda arangira ahubwo akazarinda arangira nk'ubu ngubu ni nk'irwaje umuntu ni ukurinda kumwambukana ukamujyana aho bita nzangwa ndumva naho hazi ubuse ubona
abimutse hari ikintu babarusha abimutse tujya kubaswa iyo bakuru bacu hari ikintu bamaze kuturusha kireke ukubona wimutse se bareba mura cyangwa amazi mabi biziba wayabonye nari yatumwa nyine hari wabonye muri yagisenye niyo amazi tumwe Mshimi imana Mariane ukaba utuye batwigira neza oya mu mudugudu wa Sharita kagari ka Sharita abashinzwe imibereho myiza mu mudugudu wa Sharita imibereho imeze gute nawe ushinzwe imibereho muri Sharita imibereho muri Sharita nyine iragoye cyane nta mazi ibyo kurya tubibona ari uko twambutse tukajya hakurya duhuye nawe wambutse uvuye hakurya wari uvuye kwivuza ko tubona usa nkaho uremerewe nari mvuye nyine ku kigo nderabuzima cya Nzangwa kuko niho badufasha nyine ibibazo dufite none se hari gahunda yo kwimura abaturage n'abakora kuri iki kirwa cya Sharita bajyana hakurya muri Rweru bibagezeho cyangwa mwebwe mubyakira gute bimeze gute kurya nyine ni ikibazo hariho n'igihe ukubirwamo hano mu gifunzo ubwo Imana igutabariramo nyine ikagukiza hari benshi bamaze kubyarira hano mu gifunzo hari abantu bamaze kubyarira hano mu gifunzo cyane nka kuriya waba uri mu cyombo nyine navuga ugakemuka iyo byakemutse nyine nta kundi byagenda kuko nta bundi bushobozi waba ufite n'iki mwifuza kwifuza yuko nyine mwatuzamura tugasanga abandi icyo gihe nk'ayo mazi tukayabona uwo muhanda tukawubona ivuriro rikatwegera hafi tukabona nyine nuko tugira communication n'abandi ukoresha igihe kingana gute kuva hano ugera ku ivuriro nkoresha amasaha n'amaguru nkoresha amasaha atandatu uvuga kuva hano njya ku ivuriro n'amaguru nkoresha amasaha atandatu bivuge gutyo kuva Sharita njya ku ivuriro rya Nzangwa nkoresha amasaha atandatu ugendesha n'amaguru urakoze cyane ubwo wowe ikifuzo cyawe nawe ni ukwimuka ubona byakumarira iki se wimutse nimutse rero nkagira amahirwe yo kuba mvuye muri aka kagari ka Sharita bakampa amazi mazima yewe nanjye nagira ubuzima wenda nkasa n'abandi kandi iyo wagize ubuzima bwiza n'iterambere baryaje wavugaga ko uhorana impungenge uburyo ababyeyi babyara abidusubiriramo mu by'ukuri rero nyine ibyo nakubwiye n'ibindi byo gusubiriramo hano duhura n'ubuzima bubi tujya kunda kubyara bikaturushya ni urugero bamwe bakabyarira mu muhanda nakubwiye ukuntu nabyaye ngeze munsi y'agasantere kitwa Nzangwa aho santere do sante yacu iba ubwo nubwo ngo ninavuye hano n'amaguru nyine kugera aho byaba byanguye tugize amahirwe rero bakatwimura wera indazaya zidufata tukabyarira kwa muganga nk'abandi n'amazi meza tukayabona icyifuzo cyanjye rwose ni ukwimuka ndetse ngize amahirwe bantwara ejo kare ese muri abo bantu ubwo bavuka gutyo ntabagira ingaruka zo kuba bapfa nta mwana we bwavuke gutyo ngo apfe abo numva nzi ni bazima ndetse wanjye wanabyariye aho ngaho ni uwo guhagaze iruhande uyu w'inzobe w'agapenge gera hari ubona mubyariye mu nzira rwose gera hari indi iramfata gato ngiye kugera kwa muganga mandika
banda mubyaye ubwo maze kubumbya mpita nkomezanya kwa muganga afite uruhinja mu ntoki ubwo bamubyaye ryari ubafite imyaka ingahe umwana namubyaye 2012 mu kwezi kwa 8 ku itariki 27 ubundi ufite abana bangahe ufite abana batatu n'umutware utware ntabwo turi kumwe twarananiranwe kandi wanje akaba ni wacu okay sawa murakoze uwitwa nitwa Uwirage Immaculée okay ikima ikibazo ahantu kiri uwitwa nitwa Kizimana Francois nuko tuzimuka ngibure niba turike ngo dukomeze twihingira inkuka kandi ibyari ngombwa ariho musaru ambega ni ubirebye inkuka niyo twarya none nkumva ko niba ramuka bagize ba batwimuye guhanga tutazongera kwakora ibaze kumuna umuntu azabaho giye bikanye ibindi bibazo se bikomeye inaha mugira ni nk'ibihugo ibibazo bikomero yuburutse umuzure natwe umuzure iyo waje ubundi n'izuba cyangwa se ataba havuye izuba hakagwa imvura y'ikigato ubundi ibibazo tugira ni iby'imibu mibu ugasanga nko kumugoroba ntube wakwicara nkaho nkahanga no munzi birimo kandi rero nta n'ama supaneti tukigira supaneti bayiruka kuyaduha kera yarashize ubu ngubu rero icyo kibazo turagifite cyane kimibu ano tugowe tunagowe n'ibijumba twa twahinze ububira naboze kubera imvura eh kandi ndwara ino na hantu hakunda kubora cyane yizuba rihuma eh kandi umunyarwanda agirwa n'ikijumba agirwa n'ikijumba none biraboze birashise okay akoreka ishaka gutwimura hano kugura ntwaye nagenda ariko yandikiye nahagura murahishimiye nta kibazo rwose nta cyane hadutwara ibona n'abantu batuye hano hakurya baza iwacu se kushakira imibereho bitewe n'ikiri gishanga twafite niyo mpamvu tuba twumva ko nta hantu tugomba kubatana amazu ni inzu zonyine bari kuzubaka abantu baziduha ariko rero inzu wayirebye uyireba gutyo gusa nta kintu yifatamo ikinguye ibirahure gusa waryama muri iyo nzu wambwiye harya ngo witwa yewe nitwa Nindebera Faransa Nindebera Faransa okay na supaneti tugira ikindi cya kabiri wenda hari igihe ugira nk'ikibazo ikibazo wamara kukigira wenda akaba ari igihe wenda inaha bakuringana koko nta muyobozi ugomba kuba yaguha inyandiko wenda uri mukuru wari mu mafuti ubwo nanone ikindi kibazo tubona kitubangamye ikibazo cyo kwimuka na ziriya make nk'ubu tuve mwumvuye mu gishanga ariko rwose iyo abaturage tutagurutse ngo twirwaneho dutinde wenda ahantu amazi yasenye turavunika tugatahira uko nguko magi ni ikizi ni nk'ahantu usanga nyine harimo ikintu ari mu mazi none ubwo umuturage yahinga ibishyimbo bye bigatwarwa okay gera ariko noneho bikaba bisaba ngo wenda bamwe bashinzwe bya bindi babe bagira gute baza kubiba bahatinda batatse amafaranga abaturage ngo okay yagenze neza nose ikigo cyari cyamaze igihe ikigo ikingiki cyari cyamaze igihe ariko no kuba ngo imyaka yo hambere ariko ngo abana baha n'ibigaga wasanga batiga wasanga batiga icyo gihe ndimo nari mu gusanga nyine wenda wakwiga wagera nko mu wa kane ukajya gufatira amashuri ukajya gukomeza hakura mu nyuma nibwo aje kugaruka primaire